Nongeye kubaramutsa cyane muri kumwe na Emmanuel Nshimiyimana kuri cano Ubwiru, kandi mboneyeho n'akanya ko kubifuriza umwaka mushya uzababere muhire, uzababere mwiza. Uyu mwaka uzababere uwo kubana n'Imana ku buryo budasanzwe. Ikiganiro cy'uyu munsi kiravuga ngo urufunguzo rw'umwaka mwiza. Nifuje gutangira nsobanura iyi nyito y'ikiganiro cyacu. Iravuga ngo urufunguzo rw'umwaka mwiza. Muri iyi minsi y'impera z'umwaka n'itangiriro ry'uwundi, usanga abantu benshi bishimiye ko barangije umwaka, bakaba batangiye uwundi. Bamwe baterwa ibyishimo n'ibyo bagezeho, haba mu buryo bw'umubiri cyangwa se mu buryo bw'umwuka, ko bazi neza agaciro k'ubuzima bw'umwuka. Ariko hakabaho no kwishimira ko umuntu agihumeka, kubera ko iyo umuntu agihumeka byose birashoboka. Abantu benshi baba bifuza kandi bifurizanya ko umwaka mushya wazababera muhire, bivuga ko ubonamo ubuzima bwiza n'iterambere. Iri terambere rero rishingiye ku buzima bubiri. Iyo ugize ubwo wirengagiza, uba uzakorwa n'isoni mu gihe kimwe. Ubwo buzima ni ubuzima bw'umubiri n'ubuzima bw'umwuka. Inyito y'ikiganiro iragira iti urufunguzo rw'umwaka mwiza. Ndahera ku mwaka. Umwaka ni igihe isi imara izenguruka izuba. Ubwo umwaka ni igihe. Umwaka mwiza. Umwaka mwiza cyangwa se mushya muhire, birakomatanyiriza hamwe igihe n'umuntu ugiye kuba muri icyo gihe. Ni ukuvuga ubuzima bugiye kuba muri icyo gihe cy'umwaka. Mu by'ukuri ni ukuvuga ko hari igihe hakaba n'umuntu ugiye kubaho muri icyo gihe. Noneho kugira ngo twumve neza intego y'ikiganiro cyacu, twakwibaza iki kibazo. Tuti byagenda bite igihe kibaye gishya, ariko umuntu ugiye kukibamo akaba umuntu wa kera? Byagenda gute igihe kibaye gishya, ariko umuntu ugiye kuba muri icyo gihe akaba umuntu wa kera? Isi yo izakomeza izenguruka izuba nk'uko yarizengurukaga, ahubwo abantu bari kuzengurukana n'iyo si muri icyo gihe barimo barayikoramo iki? Icyo ni ikindi kibazo. Tuvuge tuti umwaka mushya uratangiye, ariko niba nta kintu gishyashya na kimwe cyo kugira mwiza twigeze dutegura ngo twiyemeze kugikora, ibihe bishya twinjiyemo ntibishoboka ko byatandukana n'ibindi bihe bitatubereye byiza turangije cyangwa se twarangije. Nagira ngo nkubwire ngo igihe cyawe cy'uyu mwaka kizagira ishusho y'uburyo utekereza, kizagira imbuto y'ubwoko bw'amagambo asohoka muri wowe, kizagira umusaruro w'ibikorwa ukora. Muri uyu mwaka hari abantu benshi bazarwara ndetse banabura ubuzima kubera uko bahisemo kwitwara, kandi nawe ubwawe hari indwara nyinshi uzarwara kubera uburyo utekereza n'uburyo witwara nudahinduka. Reka ntange nk'urugero. Niba hari abantu wanga kubera uruhu rwabo, aho baturuka, uko basa, uko bavuga ndetse n'ibindi, muri abo wanga hari abo udashobora kwikiza, hari abo utazabasha kwimura. Bazakomeza aho baguma, aho babona muzakomeza mugumane. Wabanga wabakunda barahari, bazagumaho. Mwese isi izakomeza ibazengurukana izuba gutyo kugeza igarutse aho yatangiriye. Umwaka uzashira wararwaye igifu cyangwa umutwe udakira cyangwa umutima, bitewe n'ibiri muri wowe, maze umwaka mushya ube ukubereye mubi gutyo. Noneho ibaze twese, abirabura, abazungu, abahinde, abashinwa, abarabu, amadini atandukanye, amoko atandukanye, imiterere itandukanye, ibitekerezo bitandukanye, twese tukavuga tuti tumenye ko icyo dupfana kiruta kure cyane icyo dupfa. Tumenye ko twese dufite umuremyi umwe, maze tugafata umwanzuro wo kubahana no gukundana. Isi ikazengurukana ibyo iminsi 365. Uwo rero waba umwaka mushya kandi mwiza koko, ndabihamya. Intambara zagabanuka, impfu zikagabanuka, kwikubira byagabanuka, inzara ikagabanuka,
maze tukiremera ibihe byiza, umwaka ukaba mwiza. Nta gushidikanya ko imiterere mibi yacu ituzanira ingorane nyinshi zinyuranye mu buzima, ndetse izo ngorane zikagera no ku bandi bantu. Ni ukuvuga ngo niba winjiye mu mwaka mushya ukaba utekereza nk'uko watekerezaga mu mwaka ushize, mu by'ukuri uzibwira ko umwaka wabaye mubi, ahubwo wowe wawandurishije ububi bwawe. Ni ukuvuga ngo umwaka wawandurishije imyanda wawuzanyemo. Muri Matayo ibice 15 umurongo wa 19 n'uwa 20, Yesu aravuga ngo kuko mu mutima w'umuntu ariho haturuka ibitekerezo bibi: kwica, gusambana, guheheta, kwiba, kubeshyera abandi n'ibitutsi. Ngo ibyo nibyo bihumanya. Iyo umuntu ahumanye, naho ari haba hahumanye, kandi n'abakwegereye barahumana. Yewe aho uzajya hose hazaba hahumanye kuko urahumanye. Ni ukuvuga ngo nitwinjira mu gihe gishya duhumanye, nta kabuza icyo gihe nacyo kizaba gihumanye. Niba mu mwaka ushize waravugaga amagambo yica, no mu mwaka mushya ukaba ugiye gukomeza utyo, ni ukuvuga ngo winjiranye ubumara bw'urupfu mu mwaka mushya. Yesu aravuga ati umwuka niwo utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Na muri Yohana ibice 6 umurongo wa 63, ijambo ubugingo bisobanura ubuzima nyabwo. Ngo amagambo atubwiye ngo niyo mwuka, ngo kandi niyo buzima. Hari abantu amagambo yabo bavuga ari amagambo y'umubiri gusa, kandi amagambo yabo ntahagarara kuba umubiri gusa, ahubwo ni n'urupfu. Nimwinjira mu mwaka mushya mukivuga amagambo y'urupfu, mu mwaka mushya uzawinjiranamo urupfu, kandi uzaba urushyiriye n'abandi. Ibikorwa byawe cyangwa se imirimo yawe, ibikorwa byawe bifite ubushobozi bwo guhindura ibihe byiza cyangwa bibi, haba kuri wowe cyangwa se ku bandi. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ijoro rirakuze burenda gucya, nuko twiyambure imirimo y'umwijima twambare intwaro z'umucyo. Ngo ijoro rirakuze ngo burenda gucya, ngo nuko twiyambure imirimo y'umwijima ngo maze twambare intwaro z'umucyo. Ni amagambo ari mu gitabo cy'Abaroma ibice 13 umurongo wa 12. Niba uzanye imirimo y'umwijima ukayizana mu mwaka mushya, uzawubamo uri umwijima kuri wowe ubwawe, ndetse kandi uzabera n'abandi umwijima. Noneho tuvuga urufunguzo rw'umwaka mwiza. Urufunguzo rw'umwaka mwiza, urufunguzo ni ukuvuga uburyo wakwinjira mu mwaka mushya ukakubera mwiza, bigafasha n'abo usanze, kuko utazababera intambara, uzababera amahoro. Ntuzababera umuvumo, uzababera umugisha. Ntabwo uzababera umwijima, uzababera umucyo. Ntabwo uzababera urupfu, ahubwo uzababera ubuzima. Uru rufunguzo ni imbaraga zigena ibihe zigahindura ubuzima. Ni imbaraga zigena ibihe maze zigahindura ubuzima. Ni amagambo dusanga mu gitabo cy'Abalewi ibice 26 guhera ku murongo wa 3 kugeza ku murongo wa 12. Igitabo cy'Abalewi ibice 26 guhera ku murongo wa 3 kugeza ku murongo wa 12. Haranditse ngo nimuhora mwumvira amategeko yanjye mukitondera ibyo nategetse mukabyumvira, nzajya mbavubira imvura mu bihe byayo, ubutaka buzajya bwera imyaka yabwo, ibiti byo mu mirima bizajya byera imbuto zabyo, ihura ryanyu rizageza mu isarura ry'inzabibu, iryo sarura rizageza mu ibiba. Muzajya murya ibyo kurya byanyu muhage, mube mu gihugu cyanyu amahoro, kandi nzaha igihugu kugira amahoro. Muzaryama ari ntawe ubateye ubwoba, kandi nzamaraho inyamaswa z'inkazi, kandi inkota ntizanyura mu gihugu cyanyu. Muzirukana ababisha banyu bagushirizwe n'inkota imbere yanyu. 5 muri mwe bazirukana 100,
100 muri mwe bazirukana inzovu, ababisha banyu bazagushirizwa n'inkota imbere yanyu. Nzabitaho mbororotse mbagwize, nkomeze isezerano ryanjye namwe. Muzarya ibigugu bya kera, mudahe ibigugu kugira ngo mubone aho muhunika ibishya. Nanjye nzashyira ubuturo bwanjye hagati muri mwe, umutima wanjye ntuzabanga. Nzagendera hagati muri mwe mba Imana yanyu, namwe muba ubwoko bwanjye, Imana ishimwe cyane. Guhora twumvira ni rwo rufunguzo, kubera ko hari uwaremye ibihe, arema n'ubuzima tubamo muri ibyo bihe. Guhora twumvira ntitubyumve nk'itegeko gusa, ahubwo kumvira ni urufunguzo rwo guhindura ibihe kuba byiza. Kumvira ni rwo rufunguzo rwonyine rutuma tubasha kubaho ubuzima Imana yatugeneye. Muri Yeremiya 29:11 haranditse ngo erega nzi ibyo nibwira kubagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma, niko Uwiteka avuga. Ni ukuri ijambo ry'Uwiteka ryubahwe kuko ni ihame. Inzira ni imwe gusa, ni ukugira umwete wo kumva ijambo ry'Imana, ubundi tukaryumvira. Ndagushimiye cyane we twabanye muri iki kiganiro, kandi nizeye ko aya amagambo agiye kugira umumaro mwinshi nk'uko nanjye nawugiriwe. Ni ukuri uyu mwaka uzakubere mwiza. Ndakwifuriza ngo uyu mwaka ntuzagire umugisha gusa, ahubwo Imana ikugire umugisha. Ndongera nsubiremo, ahubwo Imana ikugire umugisha. Murakoze, mugire ibihe byiza. Ni byiza mu minsi nk'iyi kwishima tukanezerwa dushima Imana, ariko bene data ntidusamare kuko umwanzi w'abera ahora hafi. Ndabashimiye cyane, mugire ibihe byiza, kandi Imana ikomeze ibanezeze. Murakoze cyane.